Hello again my friends. Nk'ibisanzwe ni Shimwe Cedric, akaba ari teacher w'amasomo agiye atandukanye kuva mu wa mbere senior 1 kugera mu wa gatandatu. So today's video tugiye kurebera hamwe literary techniques cyangwa se language and style used in Peter Abraham's Money Boy yo mu mwaka w'1946. Tugiye kureba narrative techniques or devices that have been used in Money Boy by Peter Abrahams. Among its aspects of language and style used figurative expressions like simile, metaphor, and personification, dictions, imagery, invective, symbols, suspense, humor, and songs as therapy. Yes. Amwe mu literary techniques cyangwa se narrative techniques yakoreshejwe muri novel ya Peter Abraham ariyo Money Boy harimo simile, metaphor, personification, dictions, imagery, invectives, symbols, suspense, humor, ndetse na songs cyangwa se indirimbo. Nizo tugiye kujya deeper tunasobanura tunatanga n'ingero aho zaba zaragiye zikoreshwa, yes of course, muri ino novel. Tutatinze narrative technique ya mbere tureba ni yitwa diction. Diction refers to the choice of words used by a writer to convey thoughts and register sensory impressions in the novel. Yes, diction rero ni uburyo umwanditsi ahitamo gukoresha amagambo kugira agire intekerezo akonvinga cyangwa se message atanga. Yes, noneho akagaragaza ibintu bigiye bigaragara like sensory byumvikana, like nyine bikorana nanuza n'ibyumviro by'umuntu, ariko byose bikabera muri novel. Tuvuga urugero, for example, urwa mbere ni the word induna has a Zulu origin and refers to a person of power or authority. Yes, iyi dictionary ni ya magambo ubundi yagenda yakoreshwa ariko ugasanga nta nubwo ari n'icyongereza, ugasanga na amagambo yo mu rurimi ruri native speaker, ariko nyine ni bari kutubwira ngo ni choice of words used by a writer to convey a thought. Ni amagambo writer cyangwa se author cyangwa se umwanditsi w'igitabo aba yahisemo gukoresha kugira agire thoughts cyangwa se intekerezo atanga cyangwa se ya conveyinga mu gihangano cye. Tuvuga urugero rwa mbere rwa diction ni iri jambo ryitwa induna. Ni ijambo ryakoreshejwe muri iki gitabo cya Money Boy, akaba ari ijambo rifite ubusobanuro cyangwa se rikomoka mu rurimi rw'ikizuru iriya muri South Africa, and it refers to a person of power or authority. Rikaba rivuga umuntu ufite imbaraga cyangwa se ubuyobozi. In the context of the novel, induna is used to describe the money policy. Yes, mu bijyanye n'iyi novel ijambo induna ryifashishijwe bari kuvuga cyangwa se bari kuvuga money policy cyangwa se abapolisi bo mu birombe. Irindi jambo rigaragaza aho bakoresheje yino literary technique yitwa diction ni aho bakoresheje ijambo yabo. The word yabo is also a Zulu word of positive and affirmative. Yes, ijambo yabo rero naryo ni ijambo ry'ikizuru riba rigaragaza nyine positive cyangwa se rikoreshwa mu buryo bwiza. Tuvuga urugero, in the novel White Man Chris Johannes' boss uses the word yabo while conducting a meanness test on Zuma as part of Zuma's recruitment exercise. Yes, aha ni ijambo yabo ryakoreshejwe muri iki gitabo cyangwa se muri iyi novel ya Money Boy, ni igihe ryakoreshejwe n'umuzungu Chris wa undi boss wa Johannes, aho yaje gukoresha ijambo yabo mu gihe bari gukoresha isuzuma cyangwa se amagerageza Zuma kuba yaba recruited cyangwa se yaba bamuhita mu gihe bari kumukoresha exercise cyangwa se bari kumusuzuma igihe bamubwiraga ngo akurure igikamyo kirimo umucanga like that. He asks if Zuma is yabo, that is if he is good or strong enough for the task. Rero yaje kubaza niba Zuma ari yabo, bishatse kuvuga ati ese yaba ameze neza cyangwa se arakomeye kuba yabishobora. It is humorous that Zuma takes a fighting pose when Chris pokes at his chest because he thinks that Chris is challenging him to a fight. Nanone rero bakaba ko bishekeje ukuntu Zuma yahise amera nk'umuntu, yahise afata pose nk'umuntu witeguye kurwana igihe Chris
mukubitaga mu gatuza bitewe n'uko nyine yakekaga yuko Chris yaba ari kumucenga ngo babe barwana. Chris has to explain that it is only way of testing to see if he is strong enough to work in mines. Ariko Chris ahita amusobanura yuko ari uburyo bwo gucekinga niba nyine yaba akomeye cyane ku buryo yajya gukora mu birombe mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Ahandi hakoreshejwe ijambo cyase iyi literary technique ya diction ni ahantu hari ijambo indaba. The expression indaba comes from the Zulu and Xhosa languages and means discussion about business matter. Yes, no iri jambo indaba rero ni ijambo rituruka mu Kizulu nanone rigaturuka mu Xhosa language. Izo zose ni indimi zo muri Afrika y'Epfo, bikaba bisobanuye discussion cyase ikiganiro ariko cyane cyane kijyanye na business. In the novel, this word is used when Mr. Paddy, the red one, is having discussion with Zuma, his new mine boy, giving instructions on what it takes to be the leader of 50 men. Yes, muri novel iri jambo ryakoresheje igihe Paddy cyase wa utukura the red one ariwe Paddy nyine yari ari kugirana ibiganiro cyase discussion hamwe na Zuma. Zuma akaba ari mine boy mushya. Yes, cyase umucukuzi w'amabuye y'agaciro mushya wari ukiri umunyukama. Yari icyo gihe rero yari ari kumuha amabwiriza cyase instructions ku cyo bisaba, ariko ameze nk'uri kumugira inama ku cyo bisaba kugira ngo abe yaba umuyobozi w'abantu 50. Yaramubwiye ati, he tells Zuma, but to be a good leader you must be a good worker. If you work for me I want no nonsense. Yes, yabwiye Zuma ati, niba ushaka kuba umuyobozi mwiza ugomba kuba umukozi mwiza. Niba unkorera rero nta magambo y'amazimwe mba nshaka. Yes, ijambo rya kane ni the expression boss means boss. Ijambo boss ubwo ni kuva abana na ba sa BAAS cyase BAAS bikaba bisobanuye boss. Zuma uses this word to address Mr. Paddy O'Shea, but Mr. O'Shea admonishes him not to call him boss. Ngo ijambo boss Zuma niwe warikoresheje ari guhamagara Paddy O'Shea, ariko Mr. O'Shea cyase Mr. Paddy abuza Zuma kongera kumuhamagara nka gutyo. This is an indication that Paddy wants Zuma to see him as equal and friend. Ibi rero bikaba bigaragaza yuko Paddy yarashaka ko Zuma yamubona nk'abantu bameze kimwe kandi nk'inshuti. But this is not possible for Zuma at this point because he imposes the color barrier at himself, and this makes it difficult for him to see any white person, however kind and considerate, as his friend and equal. Ariko nyine ntago biba gushoboka yuko Zuma abona Paddy nk'inshuti ye kandi ko bose bameze kimwe, bitewe nuko ahangaha Zuma aba yarishizemo barriere cyase inzitizi zijyanye n'ibara color barrier kuri we, bitewe nuko we yumvaga yuko nyine we kuri we yabonaga abazungu bose, yaba umeze neza yaba utameze neza, yaba uri kind cyase ugira umutima mwiza, bose yabonaga batavamo inshuti cyase batameze kimwe. Irindi jambo rigaragaza diction ni ijambo rivuga ryitwa bioscope. The word bioscope refers to a cinema where people go to see movies, and pedo is used to describe Darius' tendency to urinate on himself either as a sign of old age or being constantly drunk or conscious due to excessive alcohol consumption. Andi magambo ni bioscope ndetse na pedo. Iri jambo bioscope rero rikaba risobanuye cinema cyase aho abantu bajya kureba movies, na irindi jambo ni pedo rikaba ryarifashishije bari kuvuga buryo ki nuza daddy ahora yanyaye mu mapantaro ye, akaba ari ikimenyetso kigaragaza kuba ashaje cyase kuba ahora anywa alcohol, yarabaswe n'inzoga. Irya gatandatu ni the stock curve, the stock vert. The stock vert refers to the association of beer sellers in the novels. Iyo akoresheje rino jambo the stock vert bikaba bisobanuye rero abantu bishize hamwe bacuruzaga inzoga muri novel. They depicted in the novel when they are
seen leaving Leah's house after having a meeting to contribute money to bail or release some of their members who were arrested by the police in a recent raid. Of course, Leah is not affected by the raid or attack because she has paid informant in the police. Yes, iri jambo rero Stockveld rikaba ryarifashishijwe rigaragaza nyine umuryango w'abantu bacuruza inzoga muri ino novo. Rikaba rigaragara muri novo ahantu ho tuza kubona abagore abagore bari kuva ku nzu ya Leah bavuye gukora inama bari kwiga kuri buryo ki bakusanya amafaranga bakabasha gufunguza bamwe mu banyamuryango bari bafunzwe na polisi mu gihe polisi yari yatatse iri gukora umukwabo. Leah rero ntabwo we yaje gufungwa bitewe n'uko we yari yararangije kwishyura umupolisi wamuhaga amakuru. Yes, rero bazaga gutera akaba yabaye informed cyangwa se akaba yabimenya hakiri kare agatangira kwitegura agahisha inzoga, ariko abandi bo rero batishyuye ayo makuru rimwe na rimwe bo bakabafata. Irindi jambo ni the Scorpion Queen. The Scorpion Queen, which refers to a woman who deals with illicit liquor. She is also known as a Shebin Queen or Queen of Sheba, like that. This word describes women like Leah who brew and sell illicit drinks to earn a living in the novel. Irindi jambo ryakoreshejwe ni ijambo Scorpion Queen, rikaba risobanuye umugore ukora ubucuruzi bw'inzoga ariko butemewe. Nanone akaba azwi nka Shebin Queen cyangwa se Queen of Sheba, like that. Iri jambo rero risobanuye umugore umeze nka Leah uwo wenga akanacuruza inzoga kugira ngo abone imibereho muri iriya novel. The fact that white people could sell alcohol in restaurants without sanction speaks of the racial discrimination against blacks in South Africa at this time. Yes, kuba rero abazungu bo bari bemerewe kuba bagurisha inzoga mu marestaurant ndetse no muri za kabari nta bihano bafatiwe cyangwa se without sanction, bigaragaza ikijyanye n'irondaruhu ryari rikorerwa abirabura hariya muri Afurika y'Epfo muri icyo gihe nyine. Noneho izo zose ayo yari amagambo yagaragaza yino narrative technique ariyo yitwa diction. Yes, diction ariyo aho turebeye hamwe amagambo induna, yabo, bas, indaba, bioscope, pedo, Stockveld, Scorpion Queen or Queen of Sheba. Ayo yose ni amagambo yifashishijwe menshi atari mu rurimi rw'icyongereza, ariko ni choice of words used by a writer to convey thoughts. Ni uburyo umwanditsi ahitamo amagambo nyine kugira ngo agire intekerezo cyangwa se message atanga mu butumwa cyangwa se ubutumwa atanga muri novel yewe cyangwa mu gihangano cyiwe. Iyo yari narrative technique ya mbere. Ya kabiri iyo dusanga muri ikino gitabo cyacu cya Sino Novel Mindboy ni narrative technique yitwa imagery. In the novel cuts across visual and auditory spectrum. Ubundi imagery nk'uko tubizi ni ishushanya mvugo, ni narrative technique ikreya mental picture cyangwa se ishusho runaka mu musomyi cyangwa se mu muntu uri gukurikirana icyo gihangano. Rero iyi imagery yifashishijwe muri novel itugaragariza visual and auditory. Visual tukabasha kubona ibiri kuba muri novel and auditory tukanabasha no kumva ibiri muri novel. Spectrums, the author uses these images to describe the sights and sounds of the city and some of its parts that reflect or remind one of rural life and space. Noneho rero umwanditsi cyangwa se author cyangwa writer yifashisha amagambo agiye atandukanye kugira ngo yatwereke ishusho ndetse n'amajwi cyane cyane mu birombe ndetse no mu mujyi no mu bice bitandukanye by'icyaro kugira ngo bitwereke uburyo kinyine hari hameze. Tugiye kureba ingero. For an instance, the number of trams and trains, the noise of cars, the voices of people. Yes, words evoke visual imagery or are trams and train, cars and people, while auditory ones are rumble, noise and voices. Yes, hano hari interuro ivuga ati ngo number of trams and trains
the noise of cars and the voices of people. Aya magambo trams and train and cars, just a train like ni ukuvuga za gari ya moshi, amamodoka, ibintu nk'ibyo n'abantu, ibyo byose bigaragaza imagery, bituha ishusho mu mutwe, tugita twibaza bikereye ishusho mu mutwe, tukibaza izo modoka, izo za gari ya moshi, abantu uburyo babaga bameze muri novel. Mu gihe auditory ones ubwo zose ni visual imagery, hakabaho na auditory imagery cyangwa se ziduha ishusho y'urusaku cyangwa se noise y'amajwi yari muri novel. Ubwo ayo ngayo ni ijambo ramble, noise and voices, kumva ngo amajwi y'abantu biduha somehow imagery of those voices or noise, ramble, just noise. Yeah. Noise is an auditory image that recurs in the novel. Noise rero ni auditory image cyangwa se ishusho itugaragariza amajwi. Ubwo noise ni ukuvuga urusaku muri iyi novel. If it serves as an important characteristics of the city space, both the city and the mines are places which generate noise, which is one of the environmental hazards in the novel. Yes, ahantu rero dusanga noise cyane cyane ni mu mujyi ndetse no mu birombe, aho batugaragariza yuko noise ari imwe muri hazard cyangwa se kiza cyo muri iyi novel. For instance, where noise pollution is described and its effect on Zuma at the mines is given as flow. Rero tugiye kurebera hamwe aho noise pollution yaje kuvugwa cyangwa se kuba depicted muri iyi novel mu gihe yaffectinze Zuma akigera ku birombe, when he reached at the mines. And the hissing and the explosions from the bowels of the earth, these things beat against his brain till his eyes reddened like the eyes of the other men. Yes, rero Zuma akigera aho ngaho mu birombe yatangiye kumva urusaku rw'ibiturika, bari guturika hasi, abantu bari kugenda bari gucukura banaturitsa hasi, nyine bari gushaka ayo mabuye y'agaciro. Ibyo bintu byose rero byagendaga bibitinga cyangwa se bikubita urusaku cyane bikagera ku bwonko bwe, kugeza igihe amaso ye nayo yaje kuba nk'ay'abandi bagabo bose, kuko bavuga ko abagabo bose cyangwa se aba mine boys bose babaga bafite amaso atukura. Yes, ibyo byose ni ibintu bigaragaza noise pollution cyangwa se auditory imagery yabaye muri iyi novel Mine Boy. Iyo yari imagery. Tugiye kurebera hamwe noneho indi literary technique cyangwa se narrative technique yakoreshejwe muri Mine Boy. Yindi ya gatatu ni simile. For instance, the expression the Induna was like a shepherd with a spear. Yes, simile ubundi turabizi yuko ari igereranya like aho bakoresha ijambo as cyangwa se like cyangwa ijambo nka. Noneho rero aho yakoreshejwe simile muri iki gitabo ni igihe bari kuvuga bari gusobanura Induna cyangwa se rya jambo twabonye bakoresheje bwa mbere ari ryo diction muri literary technique ya diction, aho bavuze ngo Induna was like a shepherd with a spear. Induna bari bameze nk'abashumba bafite inkota. Yes, iryo jambo like a shepherd like, iryo jambo niryo rigaragaza yuko bakoresheje simile. This simile describes the ironic and the paradoxical relationship between the mine police and the mine boys. Yes, they are supposed to protect everyone and keep the mine safe, but they could be brutal towards the mine workers. Yes, noneho rero iyi simile yifashishije bari kugaragaza irony y'aba Induna turabizi yuko ari mine police cyangwa se abapolisi bashinzwe umutekano muri mines, mu birombe. Rero iyi simile yabagaragazaga nk'abantu nyine babi bari kubangamira aba mine workers, mu gihe ahubwo ubusanzwe nyine bari bashinzwe they were supposed cyangwa se bari bashinzwe bari bagomba kuba bagakwiye ku protecting cyangwa se kurinda buri muntu wese uri muri Mine Boy, bityo muri mines cyangwa se muri ibyo birombe hakaba ari ahantu hari safe cyangwa se hafite umutekano. Ariko bo bari babi cyane, bari abagome, ahubwo bakubitaga aba mine workers cyangwa se batezaga imidugararo mu birombe. Yes, simile is used to describe the alterity that defines the lives of the mine workers, their helplessness and their lack of choice in life. Simile yagiye yifashishwa bari kuvuga uburyo ki
uburyo ki ubuzima bw'aba mine workers ari bubi, ari bwa buzima butagira kirengera, helplessness and their lack of choice in life, no kuba badafite amahitamo mu buzima. It is Zuma who notices that workers appear trapped in their roles. Ni Zuma rero uza kubivumbura yuko cyangwa se umenya yuko abakozi babaye nk'abashizwe mu gatego. The eyes of these men were like the eyes of the sheep that did not know where to run when the dog barked in this analog. Yes, muri novel baratubwira ati amaso y'aba bagabo yari ameze nk'amaso y'intama itazi aho yirukankira igihe imbwa imotse. Yeah. Ubwo ngubu bishatse kuvuga ngo the mine boys are the sheep while the dog represents the colonial apartheid forces that threaten their daily existence. Mine boys rero cyangwa se babacukuzi b'amabuye y'agaciro nibo muri analog cyangwa se muri iyi sentence, muri iyi phrase, muri iyi sentence nibo bahagarariye izo sheep cyangwa se intama, mu gihe imbwa zigaragaza imbaraga za gikoroni zishingiye kuri apartheid cyangwa se kwivangura riba ryarangirije ubuzima bwa buri munsi bw'aba mine boy cyangwa se bw'aba black people. Eliza's beauty is conveyed through simile in the expression like a smooth brown fresh flower. Simile is equally used to describe Johannes J.P. Williamson. When he is sober, he is gentle as a lamb. Ahandi hantu hakoreshejwe simile ni igihe Nuza Zuma yari ari kudescribing ubwiza bwa Eliza, aho yavuga ngo like a smooth brown fresh flower. Yes, igihe yavuga ngo ubwiza bwe bumeze nka smooth brown fresh flower, ururabyo rwa brown cyangwa se yes bwa brown rumeze neza, rutoshye kandi runyereye neza. Yes, ngo niko ubwiza bwa Eliza bumeze. Iryo jambo like ya so ahandi simile yakoreshejwe ni igihe bari kuvuga Johannes cyangwa se J.P. Williamson igihe yabaga ari sober, igihe yabaga nyine atanyweye atasinze. Ubwo ni ukuvuga icyo gihe baravuga ngo he is gentle as a lamb, ngaritonda nk'umwana w'intama, like that. So indi narrative technique ya gatatu yakoreshejwe ni metaphors. Tumaze kubona diction, tukabona imagery, tukanabona na simile, ahubwo iya kane ni metaphors. Metaphors also abound in the novel. For instance, the description of the mine dump as a mountain of white sand made by black men. Yes, metaphors turabizi yuko ari igereranya, ariko cyase iyo nihwanisha ayifata ikintu kimwe ikakigereranya n'ikindi ariko mu buryo bungana, ikagihwanisha n'ikindi mu buryo bungana 100%. So baba yifashishije verb to be. So noneho metaphor nayo ni literary technique yifashishijwe muri iyi novel. Tuvuga urugero igihe bari kuvuga mine dump cyangwa se ya micanga yabaga igize iyo bacukuye wabo kagasozi kagahiri k'umucanga babaga baracukuye, aho bavuze ati a mountain of white sand made by black men. Umusozi izo mine dump ngo ni umusozi ugizwe n'umucanga w'umweru, ariko uwo musozi wakozwe n'abirabura. It is a metaphor on how a black labor enriches white investors in colonial South Africa. Ni metaphor rero ibiri kuvuga buryo ki abakozi b'abirabura batumye abashoramari b'abazungu bakira cyane mu gihe cy'ubukoloni bwa Afurika y'Epfo. Personification n'indi literary technique nayo yakoreshejwe, ariyo ya gatanu muri iki gitabo cya Mine Boy. Personification burns presented in Mine Boy. The expression this mocking of man by the sun, it captures Zuma's first day experience at the mines, pushing sand to the dumps. Yes, iyi personification rero turabizi yuko ari ugufata ikintu kitagira ubuzima ukaba wagiha ubuzima, like that. Tuvuga urugero niba uvuze ngo izuba riraseka, smiling sun, cyangwa se izuba riri guseka, like izuba ntabwo ryaseka kuko atari umuntu. So muri iyi Mine Boy rero aho bavuze ijambo rivuga ngo this mocking of a man by the sand, kuko gusekwa k'uyu muntu ari gusekwa n'iki n'umucanga, umucanga ntabwo waseka. Ahangaha rero nibyo biba kuri Zuma umunsi wa mbere akigera ku birombe, igihe yabaga ari
gupushinga sand to the dams, ari gupushinga cyangwa se ari gucukura ari gusunika umucanga muri za dams cyangwa se bya byobo biba biri mu birombe. All his efforts does not seem to reduce the sand. Kuba as if sand is laughing at his struggle, rendering his labor reaching less or upset. Yego kuba rero yari ari kugerageza gupushinga umucanga ariko bikagaragara nkaho nta na kimwe ari gukora, byari bisa nkaho uwo mucanga uri kumuseka, rero bigatuma biri guseka nyine uburyo ari guhangana no kugira agire icyo akora, ariko bikabera nkaho ntacyo bivuze. Yes, noneho bikamera nkaho rero uri kumuseka. Niyo mpamvu bavuze ati this mocking of man by the sun, ntabwo sand ya mocking umuntu cyangwa se yamwaza umuntu cyangwa yaseka umuntu. Yes, nanone ahantu personification yakoreshejwe ni igihe bavuze ngo the description of the building in the city as sleeping, ngo empty street with tall sleeping buildings. Aho bavuze ngo mu mujyi haba imihanda iri empty cyangwa se irimo ubusa, ikaba yuzuye tall sleeping buildings, inzu ziryamye ndende, inzu ndende ziryamye. Another related expression is a city of cold sleeping. Yes, cyangwa se indi expression cyangwa se andi magambo yagaragaza personification ni ngo umujyi wa zahabu ziryamye. Hano kuba bavuze ati empty street with tall sleeping buildings, ngo sleeping buildings ntabwo building yaryama, ntabwo inzu yaryama, iyo ni actions zikiremwa muntu. Sleep is a human quality that has now been ascribed to inanimate things like building and city. Kuryama rero ni ibintu by'abantu bakora cyangwa se ni quality y'umuntu, none ubu ngubu bayihaye ibintu bitari abantu cyangwa se inanimate things, urugero building and city cyangwa se inyubako ndetse n'umujyi. Indi yes, nanone hari igihe Maplanka aho bavuze ngo when Maplanka devises a layer to pause the sale of beer because of fear of a traitor from within her household, layer repairs and the sky will give us money, which is an example of personification. Urundi rugero rwa personification ni igihe Maplanka yagiraga inama Leya akavuga ati reka turekeraho gukora buno bucuruzi bw'inzoga bitewe nuko bari gukeka yuko haba hariho umuntu ugambanira Leya. Noneho Leya rero yaje kumusubiza yifashishije ino personification, aramubwira ati none se nidurekera gukora ubu bucuruzi ikirere kizaduha amafaranga, and the sky will give us money. Ibyo rero nayo iyo ni personification, ntabwo ikirere cyatanga amafaranga cyakoze umuntu yatanga amafaranga. Iyo ni human quality that has been ascribed to sky. Indi rhetoric technique ya 9 ni oxymoron. Oxymoron is exemplified in the expression tuyisanga muri magambo but he is a good fool. Nkuko mubizi rero oxymoron ni cyagiye ufashe amagambo abiri ari contradictory cyangwa se yahusanye ukayakoresha amwe bikagira meaning bitanga runaka. Tuvuga urugero rero hano barayikoresha aho bavuze but he is a good fool. Ngo ni ikigoyi cyiza, uri kumva ntabwo ni amagambo abiri atandukanye cyangwa se abusanye. Ntabwo umuntu yaba ikigoryi nka we na mwiza, but he is a good fool, ngo ni ikigoryi cyiza nako. This expression is made by the wife of the king, a kind-colored man who helps Zuma to escape being arrested by the police during the first outing in the city with Joseph. Yes, iri jambo ryakoreshejwe n'umugore w'umuzungu igihe umugabo we yari yafashije Zuma. Ubwo ni umugore wa muzungu wafashije Zuma gucika polisi cyangwa se gucika kuba yafungwa na polisi mu gihe yari yasohotse mu mujyi aribwo bwa mbere igihe yari yasohokanye na Joseph. The black woman thinks that her husband is a fool to meddle in other people's business, but is a good fool, which is an ironic way of proving his action of saving the knave Zuma. Yes, wa mugore ni umugore w'umwirabura ariko umugabo we ni umuzungu. Rero uwo mugore w'umwirabura we atekereza yuko nyine uwo mugabo we kuba yivanze muri business zishobora no kuba zamugiriraho n'ingaruka ari gutabara Zuma ari ikigoryi, ariko nanone akavuga ati ni ikigoryi cyiza bitewe nuko nanone kuba yafashije kuba yatabara Zuma uri naive cyangwa se utaruzi na kimwe ku bijyanye n'umujyi, nanone akumva ari igikorwa cyiza. Niyo mpamvu rero avuga ati he is a good fool.
uwo mugore we w'umwirabura niwe uri kubibwira umugabo we w'umuzungu. Yes, indi retail technique yakoreshejwe ya 10 ni invectives. Invectives refers to a poetic insult or abuse, for instance when the writer, invectives ni uburyo umwanditsi akoresha ijambo ariko akakora abuse cyangwa se akavuga nabi nyine. Insult akaba yavuga ariko ameze nk'uri gutukana, aya magambo yamera nk'ayatukana. For instance when the white supervisor minds use the word kafiri on Johannes. Tuvuga urugero mu gihe ijambo ryakoreshejwe rimeze nk'iritukana ni kafiri. Ryakoreshejwe n'aba white supervisor cyangwa se babayobozi bari bahagarariye ba mine boys b'abazungu igihe barikoresheje bari kubwira Johannes. Kafir is an insulting and racist word for a black man. Kafir ni ijambo naryo riba rimeze nk'iri kugira nk'irondaruhu. Yes, riba rikoreshwa ku birabura. Leia Kafir Bia, aho batuvuga urugero na Leia aho bamuvuze ati ni Kafir Bia cyangwa se mu Kafir ucuruza beer, hinting at why it is illegal in colonial South Africa. It is a local drink, not European. Yes, none rero ibyo bikaba bigaragaza buryo ki rero hariho ubukoloni, cyangwa se bikanagaragaza buryo ki bitari byemewe kuba wacuruza inzoga ku bantu bari basanzwe cyangwa se kunywa inzoga, kuzicuruza cyangwa kuzinywa, ahubwo bikaba byemewe ku banyaburayi. Ayo magambo rero y'amabi nka kafiri cyangwa se niga n'ayandi menshi cya negro ntago aba yemewe, niyo invectives. Kuba yarakoreshejwe rero mu mwandiko ni literary technique yitwa invectives yifashishijwe. Symbols cyangwa se ibimenyetso nayo ni literary technique yifashishwe muri Mineboy. A bound in Mineboy, money for Leia is a symbol of power. Ijambo amafaranga muri Mineboy cyangwa se kuri Leia byo cyari ikimenyetso cy'imbaraga. Leia understand that the real power is economic. Leia we yumvaga yuko ubu imbaraga za nyazo ziri mu bukungu, which explains why she must sell beer which brings her money even though the colonial authorities had banned it. Ibyo rero bikaba bisobanura impamvu we acuruza inzoga kandi ubukoloni bwari bwarabibabujije, bwarababwiye yuko bitemewe, kabone nubwo babaga banamufunga ariko we akanazicuruza kugira ngo abone amafaranga, kuko kuri we amafaranga yari power. Nanone ibindi bimenyetso byagaragajwe muri Mineboy harimo indunas. Indunas are symbols of racial violence and police brutality against the blacks. Indunas cyangwa se mine police ni bashushanya cyangwa se bagaragaza racial violence cyangwa se ihohoterwa ryakorwaga rishingiye ku ruhu cyangwa se ryakorerwaga abirabura, ndetse n'ubugome bw'abapolisi bakoreraga abirabura. Cyane cyane tuvuga urugero nko mu mujyi abapolisi bo barakubitaga bakabaza nyuma. Policies strike first and ask later. The whistle cyangwa se kwa kuvugiriza. The whistle at the mines is a symbol of the regimented order, the life of the mine boys. Whistle cyangwa se kwa kuvugiriza, kuvuza inuza ifirimbi bigaragaza muri mine, bigaragaza ubuzima bw'aba mine boys bari babayeho bwo kugendera ku mategeko, mbese batisanzuye. Eliza symbolizes the damage that invading colonial culture has done to the African personality and psychology and psyche. Yes, Eliza nawe agaragaza buryo ki nyine imico y'abakoloni yaje ikangiriza imico yacu y'abanyafurika. Ugasanga nyine kuriya kuntu yahoraga yumva ashaka ibintu by'abazungu, ashaka umugabo uvuga nkabo, kwambara nkabo, kurya nkabo, kubaho nkabo. Ibyo byose bigaragaza damage of the African culture by the colonial culture. Leia nawe agaragaza embodies the values of the city as well as modernity. Agaragaza gutera imbere modernity cyangwa se values of the city cyangwa se indangagaciro zo mu mujyi, aho usanga nyine uburyo ameze nyine nk'abantu b'abanyamujyi apana abanyacyaro. Zuma represents traditions. Mu gihe Zuma baba agaragaza ubunyacyaro cyangwa se ibijyanye na culture tradition, mu gihe Leia we ni modernity, mu gihe Zuma we cyangwa se ibihe bigezweho, mu gihe Zuma bagaragaza tradition, ibintu bya gakondo, traditional values and communal spirit.
Macy is a symbol of the happiness that the city can afford a sensible individual. Macy we agaragaza ashushanya cyangwa se agaragaza ibyishimo by'umuntu muzima yagakwiye kugira mu gihe ari nko mu mujyi. Indi literary technique yakoreshejwe ni suspense. Suspense, for instance, in the novel. Suspense wumve ko ari literary technique yifashishwa n'abawriter kugira ngo bakereye amatsiko mu musomyi cyangwa se mu muntu uri gusoma inkuru. Cyane cyane ikunze gushigwa mu mpera za chapter kugira ngo ube waba interested mu kuba wasoma chapter ikurikiyeho cyangwa se mu mpera za filime like that, nko mu maseri cyangwa ama season. Buri uko episode karangiye kaba kagomba kurangira gateye amatsiko kugira ngo uze kuba washishikara cyangwa se waba interested mu kureba agace gakurikiyeho. So no mu manovo irakoreshwa cyane cyane here in Mine Boy. Suspense, for instance, in the novel is the holding of Dradra's identity as the one who has been betraying Leia to the police. Ukuntu baduteye amatsiko ntibatugaragarize umuntu wajyaga agambanira Leia kuri polisi, bakagaragaza wenda nka Dradra cyangwa se ntibatwereke yuko Dradra yaba ari we waba waragambaniraga Leia kuri polisi. When Dradra is murdered, the identity of his killers remains mystery, secret or unknown. Nanone igihe Dradra aza kwicwa rero, umuntu waba waramwishe cyangwa se abicanyi baba baramwishe nanone baguma kuba amayobera cyangwa se ntibamenyekana cyangwa se bagumya kuba ibanga. Throughout the novel, one can only suspect the Leia, but there is no evidence. Muri novel umuntu ashobora kuba yakeka ko Leia waba warishe Dradra ariko nta bimenyetso wagaragaza. Muri make rero izo nizo zari literary techniques zakoreshejwe muri iyi novel Mine Boy. Twabonye iya mbere ni diction, aho umwanditsi agenda akoresha amagambo rimwe na rimwe atari n'icyongereza, ari native cyangwa se ari native language, ariko bitewe na thoughts ashaka gukonveyinga mu gihangano cye. Nanone tubona aho yagiye akoresha stock veltage, Skokian Queen cyangwa se Queen of Sheba cyangwa Induna cyangwa Yabo cyangwa Bars cyangwa se Indaba, Bioscope, Pido, like that. Iyindi twabonye ni imagery, tubona seeming, tubona metaphor, tubona personification, tubona oxymoron, tubona invectives cyangwa se amagambo yakoreshwa ariko yamera nk'ayari gusesereza like kafiri cyangwa se abaniga like that, symbols n'ibimenyetso. Suspense, yes, niyo ya nyuma. So this is the end of our lesson. So dear literature students, I hope that you've clicked on subscribe icon and even you've clicked on like, and I wish you to give us a comment on what you have to change or what you have to add. So please click on share so that this video can reach too many students out there literature students. So thank you for being with us. I hope that we'll be together in the next lessons such as this one. Thank you.